Bo Karame. Ni iki gituma Yego. Rayon Sports igira abafana benshi kurusha APR? Ni iki gituma Rayon Sports igira abafana benshi kurusha APR? None se nakubaza? Yego. Mu ishuri ryanyu mwigaga muri abanyeshuri bangahe? Twigaga turi abanyeshuri 50. Ni abanyeshuri 50? Yego. Abahanga bari barimo ni bangahe? Mo abahanga batsindaga bari batanu. Abaswa ari bangahe ubwo? 45. Mu gihugu cy'u Rwanda natwe, niba turi abantu 100, abahanga barimo ni batanu, abaswa ni 95. Ubwo bivuze ngo abaswa birukankira inyungu z'ako kanya, ntabwo bajya bita ku nyungu z'ahazaza. Ibigoryi byinshi byirukanyira ikintu. Usanga ni urugero, niba ahantu ari habi hari abantu benshi, ahantu heza ugasanga hari kwirukanyirwa n'abantu bake. Ubwo bivuze ngo Bishatse kuvuga ngo nyine abaswa nibo birukangira Rayon, abaswa abahanga bose bibereye muri APR. Twe abahanga bake bafite isuku, basukuye, bameze neza. Ni uko nguko bigomba kugenda. Kora. Ni ukuvuga ngo muri Umunyabwenge. iyi si abantu bose ntabwo birukanyira nyine abantu bashaka inyungu y'ahazaza baba ari bake, ariko abashaka inyungu y'ako kanya baba ari benshi cyane. Ubwo bivuze ngo abaswa benshi bibereye hehe? Muri Rayon Muri Sports. Rayon Sports. Uri umuhanga ndetse umuhanga yatinyuka akajya gufana Rayon? Kandi nzi neza ko hashobora ko hari n'abahanga bayifana. Abahanga baheze. Ufana Rayon ntabwo uri umuhanga. Umuhanga ufana Ariko mu bigaragara ngo ubajije uri umu APR, ngo ubajije uri umu APR, buriya niyo mpamvu uvugiye APR. Oya, si no kuyivugira. Njye ndeba hose, ariko nanone ndeba hose ntabwo ndi aka kanya njyewe ntabwo ndi kuvuga ngo ndi kuri APR, ndi kuri Rayon. Ubu njye ndi kureba noneho Uri ku mpande zombi. Ndi gukoresha ubwenge, gutekereza. Ndi kwibaza ngo nk'umuntu muzima utinyuka akiyita muzima nyine, ninde muzima uzi? Muzima barahari. Abakobwa Ariko bo muri Rayon si abasazi? Wa wundi wiyahuye hajya buriya nawe twindotwa nawe yarapfuye wa mugani uriya Niyo mpamvu wiyahuye. nkubwira ngo APR ni iy'abanyabwenge, ni iy'abantu bagize iki, biyubashye. Ese wajya kwiyahura? Birumvikana mwandi kumva ndi Kwiyahura gutsindwa se mwa. si icyaha? Kwiyahura ni icyaha. Kwiyaka ubuzima nyine. Kwiyahura ni icyaha. Ngaho ibaze noneho kugira ngo umuntu ate ubwenge agere n'aho igira iki, yiyahura. Ni Ese ubundi ikibazo. wagize ngo ni ikihe kindi baba bakurikiranyemo mu kujya kuyifana? Kunywa, nyine kunywa. Mbese buriya baba bashaka imisindo mbese? Gusinda cyakoze gusinda, abareyo barasinda. Mbese abareye bose ni abasinzi? Na mureyo utanywa inzoga. Ubwo umureyo utanywa inzoga wose umureyo yayobye aho ajya. Ariko n'aba APR bashobora kuba bazinywa. Abazinywa ariko muri discipline. Okay, wenda ako kantu. Nk'ubu ngubu reka nkubwire, niba APR ikinnye na Rayon, cyangwa okay, tubare wenda Rayon niba ikinnye n'indi kipe, noneho iyo kipe Rayon igatsinda, barasara, barasara, ugasanga imihanda yose yafunze, yagize iki. Ariko nka APR iyo yatsinze, ahita ajya kwicara agatekereza, akavuga ati ehe. Agashyira ubwenge ku gihe. Ku gihe. Oya, ubundi n'akantu iyo ashatse kukanywa aregama, akiyegamira mu ntebe, akakanywa atuje, atuje, nta mpamvu yo kujya gusaragurika wa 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 wa. Ajwajwata ahantu hose. Niyo mpamvu mubwira ngo abanyabwenge bareba inyungu z'ahazaza. Okay, ntabwo bareba iz'aka kanya. Reka reka, ubundi dore ikintu cya mbere. None se reka nkubaze ikibazo. Yego. Aka kanya umuntu ashaka kuvuga ati yamamare, uyu munsi ngiye kuguha akazi k'300,000 ku kwezi, uzajya ukora 300 ku kwezi, akazi kazamara umwaka umwe. Akazi kazamara umwaka umwe, uri kubyumva neza? Yego. Utaza kunsubirishamo. Hakaza undi ku ruhande akavuga ati ngiye kuguha akazi ko kuguhemba 50,000, uzagakora imyaka 10, imyaka 10 cyangwa se imyaka 15. Wakwitamo iki? Nakurikirana ka kandi ka 50 ko nzahembwe mu myaka 15. Imyaka 15. Eh. Ako kanya ukoresheje ubwenge buzima nk'ubw'abafana ba APR. Aha, sawa wabo, turagushimiye.